Umutekano. Akunda bigende bite? Bose byagenze bite? Ufite ikihe kibazo? Tubwire, ninde ukubabaje? Iriya mbwa akazi ngo ni urugo. Jesus! Gusa bwira njyewe niba umukeneye, n'umwe mu biganza byawe n'umutima we nawuza. Ukuntu Grand Frère ari umuntu ukomeye muri kino gihugu, iriya mbwa akazi njye inkinisha inyanga. Jimmy, habaye iki? Ninde ukubabaje se? Turi tumukanira umukuru none ahangaha ntabwo byumvikana. Bose nicyo dukeneye ubu tugikorera. Bikweye urwo aranyanga. Gusa ihangane, si urwo mukobwa ni bwoko ki? Si ubundi bro Bro yagiye mu kazi. Bro ari ubundi iyo aba ari ibi byose ntabwo byari kuba. Rivete wigi. Ntabwo byumvikana. Mikwendeka mikwembora undeke. Habaye iki ko numva hari urusaku? Bro, habaye iki? Mundeke, mundeke. Bro, bigenze bite? Sister, ndeka. Abakobwa muri Wambwiye. Abakobwa muri abagome. None ese nijoro bro bigenze bikwe nimwe mubaje brother. Mabuja, natwe tubonye aje arira rwose. Nukuri Imana nisanga ari mwebwe mumabaje. Ebe nasa ntabwo muri bunkikira. Ndabona si mumwe. Bro, wambwiye. Bro, wambwiye. Byakugendekeye bite? Bro, wambwiye. Bigenze bite? Mabuja, natwe tubonye aje arira rwose, byadutunguye natwe. Reka nzinywe, reka nzinywe. Oruga, oruga, ko ntabwo bigomba kurangirira hano. Natwe rero atinze kuza. Abasa ubwo hajemo kwiyahura tutagize icyo dukora, uriya mukuru we aradutwohereza ikuzimu turi bazima. Kandi wallahi ntabwo mbabeye, ariko uriya uwo tugerageze uburyo ki tumufata. Chris, aho kugira ngo yiyahure igihe nabanza hasi. Gusa ikibazo si tuvuye ahangaha bose agasanga nta muntu uri ahangaha. Icyo numva ni uko twajya kureba uriya muginga tukamuzana, kuko tutamuzanye ntabwo twe twamukira. Aho kugira ngo asange Jimmy yababaye. Yabaye. Ni uko twe twaba tutakiri hano. Mabuja, musaza wawe uramuzi, urabizi nyine aramutse ageze hano natwe urumva nyine n'intambara. Gusa numvisha avuga ibintu by'urukundo, ngaho ngo uzavuga. Basi reka muvugishe menye ikibazo afite, hanyuma ndaza mbabwire murebe icyo gukora. Genda umuganirize basi. Oh my God, oh my God, oh my Umuntu dukundana imyaka 8 anyamwe kubera akantu gatoya gusa nanjye atari njye. Ako bro, urenda kumbwira ko ari umukobwa gusa yajije bigeze aho ngaho? Ese ibyo wowe ninde ubikubwiye ibyo? None se ntabwo mbyumvishe urimo kubivuga? Mbabarira, ubwo uratangiye nawe za bya bindi byawe byo mu mutwe. Ako bro, kubera icyo wumva ko wampisha wagiye umbwira, sibyo? Utambwiye ni mushiki wawe wabwira nde? Bro, ntabwo kwiyahuza inzoga ari cyo kizima, sibyo? Bro, wagabanyije, sibyo? Sibyo? Bro, ntabwo Zireke zinyice. Oya. Zireke zinyice. Naje kwiyahura niwo muti w'ikibazo. Urumva kwiyahura niwo muti w'ikibazo? Bro, wakihanganye. Waretse nkihera, waretse nkihera. Tuganire oya. Kunywa inzoga ntabwo aricyo gikemura ikibazo, nta nubwo aricyo gikubera ibyabaye, sibyo? Bro, nyumva ariko wanyumvise. Bro, kuva mu bwere bazi, sibyo? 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 Uranyumva? Reka nyawe. Oya, uranyumva uneze amatwi. Ndakumva gusa sinshobora kubona afite uruga mu buzima bwawe. Wakihanganye. Ubuzima bwawe Ibyo byose sinshobora bibaho kubona kandi afite uruga. bikarangira. Ese bro, uremera ko ushobora no kubona n'undi kandi umuruta? Ntabwo nshobora kubona umukobwa uruta uruga. Bro, mva nkubwire, sibyo? Mva nkubwire, sibyo? Ihangane, ndakwinginze, gabanya kunywa inzoga. Wikwiyicisha inzoga, wikwiyahuza inzoga. Sibyo? Sibyo? Bro, ese bro wambwiye wamvugishije? Urumva yanjye. Mwese bro, utambwiye ikibazo ufite urumva wakibwira nde wundi? Bro, simukunda. Ni umukobwa mwiza mu buzima kuva ntabwo usunze. Bro, ndabyumva sibyo, kandi birababaza, ariko ihangane, wikwiyahuza inzoga kandi ndabizi ko byose biri bukemuke. Niyo ntabwo ushobora kubona mufite, ngomba gupfa cyangwa wagapfa. Oya, Ntabwo ushobora. Kugera aho wiyambura ubuzima se nta mpamvu, ahubwo tuza sibyo, reka nkubwire, tuza kandi ndabizi ko byose biri bugende neza, sibyo bro, sibyo? Sister, winurisha. Byose biraza kugenda neza, ndakwinginze. Ndetse ndamukunda, subizi. Ndabizi. Subizi. Yego. None bigenze gute basi? Bro, gerageza kwihangana, wikwiyahuza inzoga, ahubwo reka Umuntu dukundana imyaka myinshi ingana kuri iyo uzi. Bro, wenda wasanga Anyange. Umva nkubwire. Sister, ngomba kwiyahura, ngomba kwiyahura njyewe. Ntabwo wakwiyambura ubuzima hejuru y'umuntu. Ntabwo nawe udafite urugo, narabikubwiye. Jimmy. Karame bro. Ni ikihe kibazo utegeka kiri gutuma uyoboza inzoga? Bro, ngomba gupfa. Yvette, Jimmy yabaye iki? Nawe nakubwire, nakubwire. Jimmy, zana inzoga, ntabwo ari nziza. Bro, reka nziyabuze, uruga yanyanze. Uruga nawe kwanze ku buryo waba ukwiye inzoga zingana gutya? Uruga ni muntu ki? Dushaka kumenya urwo ari we. Wa mukobwa nakubwiye twakundanaga nkiva hanze, nagiye kumureba aranyanga ngo namaze imyaka myinshi ntamuvugisha. Jimmy, mva mubwire, sibyo? Ntugire ikibazo, uruga ni wowe, ndaza kumuzana, sibyo? Ndashaka kumenya ifoto ya Uruga. Bro, urakoze, nicyo kintu mukundira. Bro, ndayifite, dore. Dore n'uyu nguyu. Bose ifoto tuyibonye, naguhereza nimero z'uyu mukobwa, ubundi twohereza abasore bakora akazi. Jimmy, dore nimero y'uriya mukobwa. Zana telefone zirebe. Yvette, sigara ubwariza musaza wawe, turaje. Ahubwo nintapfa ugomba gupfa, ntabwo nawe ubuzima butari bworoha. Tuza gato, ngiye kumuhamagara mu kanya mwaba muri kumwe, sibyo? Ngaruka wicare mu ntebe, nta kibazo. Icara mu ntebe, sigara umwitaho, ngiye guhamagara umukobwa bakundana aze hano, sibyo? Jimmy, twongeye kugira ikibazo, sibyo? Tuza, ndaje. Bro, urakoze. Arabikora. Ukwezi. Sawa. Ndangwa imana. Umukobwa wamubonye? Namubonye muri Ndashaka ko mugaragaza akazi mukora. Uyu mukobwa mumuzane, yaba ari ku neza, yaba ari no kuri nabi. Ndamukira aha ngaha. Nibigera saa 11 mutaramuzana, ntimugaruke aha ngaha. Turumvikana? Mwumve imbere. Karamu papa, nawe rero bana banjye, icyo nabahamagariye kuri uyu mugoroba, murabona kuva mama wanyu yapfa twabarize mukiri batoya, none uyu musaza wanyu n'uyu mushiki wanyu n'uyu mukuru mushiki wanyu mbona nta kintu bibwira, ubundi bimeze bite? Papa, ubu twakereye kwerura turangwa aka kanya ko ntabwo mbarambiwe, ariko umwana wanjye urabona ko umaze gukura, ndetse na mushiki wawe nawe umaze gukura. Papa, mwumvarije igihe nabiteguraga, gusa numvaga ko ari umunsi nzakwicaza na famiye yanjye na mama wacu nkabibabwira, kandi ntabwo ari kera ni vuba ejo bundi. Ahe, mbondo ntizitaha iwacu. Disi we, murabizi yuko Nzamubereka umukobwa mwiza cyane, afite ikinyabupfura, ndizera ko namwe mutazamwanga. Oya, nibyo, urakoze muhungu wawe. Umukobwa mwiza muzamubere. Wow, sha bro, ndishimye cyane, ariko uretse ko atari bya bindi byawe. Shanya rwose nikomeye no kurya kuri keke, sha nyine njye ndishimye. Keke ndayizana vuba cyane, vuba aha ngaha. Harya mfite anniversaire kwanza mu minsi iri imbere, wamwereka kiriya gihe. Ariko Tony, atari bya bindi byawe. Oya papa, hashize igihe mbitekereza. Ndacyari umwana de. Hashize igihe koko, nanjye ndabibona ko maze gukura, nanjye nkareba ukuntu njya gukora ubukwe. Erega murabizi namutoje uburere, nanjye nubwo ntari mama wanyu rwose muzi ko nabareze ikibyeyi. Urakoze kunyambika ikamba ry'umubyeyi. Reka ngusabe akantu mama, ntuzongere kutubwira ko utari mama wacu. Iyo tukubonye turishima, udufata neza. Murakoze bana banjye, reka nanjye Ese mwana wanjye, warebye neza? Kereka niba byaba, niba amaso akunda, nk'uko umugabo abivuga, ariko nabonye Muzabigira amatsiko. Mbona ari umukobwa mwiza cyane. Umwana wanjye ntumwizeye, wigira amatsiko, azatumara impungenge pe, ndabyizeye. Akira kabisa, ndishimye. Wow bro, nizere ko atari bya bindi byawe rero. Ubwo nawe uratangira. Oya, ugere vuba rwose umutwereke, noneho ngiye nkumbuye na keke. Ego sha, njye ndishimye papa, ndishimye cyane. Anniversaire kabisa ya papa, sha narebe bro. Bana banjye rero, ndishimye rwose. Urakoze cyane papa. Urabona mama akimara gupfa wadufashe neza cyane, tugira amahirwe tuzanira undi mama mwiza cyane, ariko ntabibone nubwo azajya avuga ko atari mama wacu. Ubu ndashaka gufatirana hakiri kare nawe utaraducika. Urabona ko ihise rirukanka umuntu agucika ntacyo gakoze. Ndashaka kugira ngo mbanze nkwereke umukazana mwiza cyane. Mwana wanjye, mwana wanjye, ndishimye, urumva? Kora. Urakoze cyane. Uri umuntu w'umugabo. Nari kuzambuza papa. Oya, ndi umva ibyiza iri ibyara, uri uwasa pe. Urakoze rwose mama. Ndananiwe rero, mvuye ku kazi, ndumva nanjye kandi ejo nzazinduka. Mwana wanjye. Namwe muganiraho, ngende ubukwe gatoya, sibyo papa? Agura ikigwari. Rwose ndishimye kabisa, courage. Mwana, turi kumwe buriya. Turi kumwe. Ucura nawe, ndabona bayitetesheje aha ngaha. Sawa, muri kumwe abantu. Rero ni wowe usigaye. Urabona ukuntu umusaza wawe yitondaga, urumva? Bana banjye rwose, ikintu mbasabye, mugire ikinyabupfura. Abakobwa mwe rero mbibwirire, nubwo ni mukaso ariko ndabakunda, mujye mureka mbahe impanuro. Ntihazagire umwana w'umukobwa rwose uziyandarika, muzamere nka mushiki wanyu, nka musaza wanyu uriya. Ii, muzitware neza, muduheshe ishema mu muryango, byanshimisha namwe. Ni ukuri munyambitse umugore, oya, muzambere abana beza mu nkuru. Mugore mwiza rero, nawe ndagushimira. Yego mugabo, nishakiye. Ukuntu waje ukamfasha aba bana, ni ukuri wababereye mama wabo.